reka mbasuze rero nshuti bakunzi mukomeje kudukurikira umunsi kuwundi, reka kandi mbifurize kugubwa neza muri gahunda muri muhirya n'ino zitandukanye. Reka rero mbaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'umunsi. Ikiganiro cyacu cy'umunsi rero tukaba tugiye kureba ibijyanye n'uburyo wakoramo telefone yawe yagize ikibazo cyo kuba wenda amatushi uyakanda ntabashe gukunda, ndetse n'uburyo ushobora kuba wakirwanaho cyangwa se ukaba wahita ukora mu gihe telefone yawe yabashe nko kuba yagucika ikitura mu mazi. Ibyo rero nibyo tugiye kureba. Hari ukuntu ufite telefone y'amatushi, nk'uko telefone y'amatushi ufite ikaba utayikanda ngo ibashe gukandika mu matushi, kandike bikunde, cyangwa se telefone yawe ukaba ushobora kuba yabiguye mu mazi bigutunguye. Rero niki wahita ukora, ni gute wabigenza, niki kibanze cyihutirwa kugira ngo ube watabara telefone yawe, ube wayirengera ibashe kuba yarushaho kuba ibashe kuba yabanzima aho kugira ngo ihite yangirika, cyangwa se mu gihe amatushu yakano kubona ntakandika, si ngombwa ko wakujya amafaranga cyangwa se ko gutwara amafaranga mu bundi buryo umwe cyangwa se ubundi, ahubwo nawe ubwawe hari ukuntu ushobora kuba wabigenza ya ukaba ushobora kubyikemurira bitagoranye cyase ngo bikugore, ukaba akemura ikibazo cy'amatushi abatarimo gukora kugira ngo telefone yawe ibashe gukunda. Ubushize muziko twarebye bijyanye no telefone isanzwe ya tablet cyangwa se ya touch, buri yari tablet ya touch akenshi mikorere abari mwe ko zose na touch screen. Rero tugiye kureba izijyanye none izi telefone zifite amatushi, ni gute wabigenza, ni gute wabikora. Aha rero telefone, reka duhere kuri iyi ngiyi, hari telefone akenshi uzasanga zifungurwa atari ukubanje kujya gukuraho andi mavisi, nta yandi mavisi hano ziba zifite mesh, navuga ko wenda witaho cyane aha bari amavisi abiri gusa ziba zihafite, ubundi ayandi akaba ari hariya imbere. Reka rero noneho byose tubikore, murebe uko bikorwa, murebe uko bigenda, murebe uko bimeze, ubundi tubone gukomeza. Murabona ko aha nk'iyo bisaba gukuraho ikirahure kugira ngo ubashe kugera ku yandi mavise yayo ibifite, nago wapfa rero guhita ubibona unasanzwe ubizi, nago wapfa guhita umenya ko nanone biragoranye kuba uhita ubibona, ariko uritegereza ukabanza ukareba handi hantu hashobora kuba hari andi mavisi. Ariko iyo urabona ko amavisi yayo yari yafite tuyabonye ari uko tubanje kuba twakuraho iki kirahure cyari gifunzeho hano imbere, ku buryo utapfa gutekereza utanakwizera cyane, ariko niko bimeze, niko buryo cyase niyo nzira ifungurwamo kugira umuntu agere kuri aya mavisi. Murabibona ko rero amavise yacu tumaje kuyafunguraho, noneho tugiye kureba ikijyanye n'iyi telefone nibi. Murabona ko aha tukuyeho, murabona ahantu amatushe yacu imwe nababwiraga cyase ibyo nangiye kubereka, murabona aha hantu amatushe yacu abari ayadukanda, izi buto tubasha gukanda, murabona ahantu ziba zifashe, na ahanga hano kungo kuziba ziriho, murabibona nuko ziba ziriho. Rero murabona iyo zikuyeho urabona ahantu ziba ziri, n'ubundi n'utungutu iyo dukanze, n'ubundi uratwumva ko tuvuga. Yes, iyo dukanze uratwumva ko tuvuga. N'utungutu rero, dore nguko amatushi ya telefone yawe ukuntu aba ameze. Rero yagize ikibazo cyangwa se ukaba ushobora kuba wakanda wenda urugero nka buto ukaba wayikanda gutya ikaba itabasha gukandika, cyangwa se ukaba wayikanda ukabona ntirimo gukora ukibaza byagenze gute, ukibaza ukuntu byaba byagendekeye kugira ngo ntikore. Rero nibwo utangaze cyane cyangwa se wumve ko ari ikibazo gikomeye telefone yawe ifite, ntabwo ari ibintu biba bikomeye. Ukimara kuyifungura nk'uko urabona, ntabwo bisabye ko dufungura cyangwa se ngo tujye mu bintu byinshi bindi, ukimara kuyifungura ukabona uko ukuraho aya matushe yawe kano gatanda gutya, kano kaba kariho aya matushe gutya kuri housing. Rero uba ushobora kuza ukegura, hari akantu k'agashashi nimwe itageze neza, murabona kometseho, hari akantu k'agashashi kometseho, umusinzi na muri ukareba neza aka kantu k'agashashi kometseho, aha muri kukabona, urazuka kegura ukungu kukakegura neza witonze. Iyo maje kukegura
ukajya gushaka ya buto yawe yaba ifite ikibazo. Urugero murabona ko niba ari ahangaha iriho uku nguku. Tubara ubwo niba ari rimwe tugiye kureba, naha ngaha urabibona, iyi ni ya buto hejuru isanzwe ya option, iyi ni ya buto yacu ya yes. Aha murabibona ko ni ya buto yacu yatsa, aha nyine twa tundi two mu hagati, murabibona uko bimeze, murabibona uko bimeze. Kambigire gukene bwo namasha kubibona neza, murabona iyi buto iraha, niyo iyi ngiyi, iri hano iruhanda hano ni iyi, aka ko mu hagati, ni kwa kangaka n'ubundi, ni aka ngaka n'ubundi. Rero imibare yacu ubwo duhereye hano gutya, ubwo duhereye ahanga murabona ntambitseho aka kantu, ntambitseho akantu kunguku. Yes, ugatambikaho ya nkuku nguku. Murabibona iki gice cyo hejuru nicyo gice kijyanye n'amabuto, iki cyo hasi murabibona ni iki ngiki n'ubundi, murakibona. Unabaza ukava hano ukanyenyeri ukabara rimwe kabiri gatatu kane, urabona naho baze rimwe kabiri gatatu kane. Ubwo bivuze ngo nahangaha gutya iki gice cyo hasi kijyanye n'imibare kikatiyeho. Rero uraza ukareba umubare wawe, ni uwuhe mubare wawe wagize ikibazo, ese ni gatanu, ni gatandatu, cyangwa se n'undi mubare mu hano wabagize ikibazo. Rero ukaza ukitegereza ukareba, ukajya ureba uyu mubare uri hehe ujyanyije n'ahangaha, kuko urabona biraringaniye neza, uhita ubibona. Niba ari gatanu urabona ni ngiri mu hano hagati. Rero noneho nyuma yo kubona umubare wariwo ugiye kuba wakemura icyo kibazo, cyangwa se umubare wawe utakundaga kuba wakora wakanda ukabona wapi nturi gukora, uraza ugakuraho akagashashe witonze kometseho akagashashe witonze. Urabona kuko ka, urabona ko nubwo ubona ko ari agashashe, ariko imbere murabona ko kaba kariho nako kabasha kwinjirwaho n'ivumbi, cyangwa se kakajyaho umwanda. Rero uraza niba ikuyeho nkuko, cyangwa se wabashe kukeguraho nkuko, ukaza niba ari ya gatanu twabonye kwirimo hano hagati ari yingira hagati, ukaza ukareba kuraka kantu kayo kayikanda, kuraka buto kayo kabasha kuyikandaka, ukaza ugashaka kantu nakwita nka kuma cya setrinvis wafunguje, ukabaza ukagahanaguramo neza gutya witonze, ukagahanagura neza witonze, ukamera nkuganaguzaho gutya witonze neza, urabibona. Ukagaruka no kuraka ngaka kuri buto yayo ahangaha, ahanga kaza kugeta kwiyomeka cyasano umunahita komeka cyasano gakandikira. None ugahita uza wowe ukahanagura naho neza, nta kintu hanaguza nta gukubaho umwenda, kuko ano bari utuntu twinshi ushobora kuba kwangiza, cyane nka amatara tuma keyboard yaka ushobora kuba wayangiza. Rero uraza ugahanaguzaho, nta kindi kintu uhanaguzaho gikomeye cyangwa se cy'umwenda cyangwa cy'igitambaro, ahubwo uraza ugahanaguzaho akagatya agatene vise nkuko nguko cyasa gatsimuka akaba ari kwanaguzaho nkuko nguko, urabibona. Ukamera nkwanaguzaho gutya imyanda icyo giyivaho, ugahanagura nako kantu kagakandaho, kano kabuto nako kaza kaga tworoseho kagahita kahakanda, ariko ukirinda kuba mu kuba wakeguye uko nguko, ukirinda gukora kora, ukirinda kudukora koraho tutuntu. Iyo ugiye udukora koraho cyane tuno tubuto umeze nk'udusigi undi mwanda uri butume tutabasha gukorana na hano n'izi buto nitwemeko bitari buze gukunda. Ukoresha uko ushoboye ukaba wagakuraho, ushobora no gukuraho kose, cyangwa se ukakeguraho bitewe na buto yapfuyeho ukakeguraho hafi, ariko buri kantu kose uzi ko wabashe gukoramo uko nguko uyegura, akuburi kantu kose wakozemo. Ni byiza ko nyuma yo kumara gukosora ka kandi washakaga na twa tundi wagiye ukoramo cyangwa se wakozemo, nako ugaruka nyuma ukagahanagura, wagiye ugakoramo nako wagasizeho wa mwanda, rero nako kabasha kuza ukandika cyangwa se ngo kabashe kuza kuba kakora ahanga kagomba gukora kukije n'ukuntu hameze, kuko nako wamaje gukanduza deja. Rero ugahita nako ugakuraho wa mwanda, buri kantu kose wagiye uko nako gakuraho wa mwanda, ubundi warangiza ukongera ukabakomekaho, gahita gafata kaba gafite ikintu kasizeho kore yako ukuntu gahita gafata, urabona ko nako gashobora kuvaho. Rero ukabasubizaho yama tushe yawe telefone, ukaba ushobora kongera ukaba wayifunga bigakunda, murabibona bigakunda. Murabona ko ni ibintu byoroshye, naga ari ibintu bikomeye cyane cyangwa se bikakaye ku buryo navuga ko budasanzwe. Rero tukiraho ngaho, tukiraho niba telefone yawe iramutse igize ikibazo, telefone iramutse igize ikibazo ikitura nko mu mazi cyangwa se ikaba yakwangirika no ku bundi buryo,
ikintu cya mbere kihutirwa ugomba guhita ukora niba wituye nko mu mazi. Icya mbere mbere na mbere uhitukuramo bateri. Uhitukuramo bateri muri telefone yawe, ugakuramo na simu kadi, nibyo bintu bya mbere mbere na mbere by'ibanze. Wamara kwikuramo kinda kuyifata biri uyifata izo umuntu ayifata gutyo ugasanga rigiwe nk'umazi umuntu akayifata akajya ayizunguza ngarebe ko gutya yakubita cyasa akaba yakubita cyangwa ikamazi yapfa mu bira. Ni ikosa rikomeye cyane, ni ikosa ubwo rishobora gutuma amazi n'ahantu atari yagera wowe uyashyiramo akaba ari uyinjirizamo. Byiza ukuramo batiri na simu kadi wihuse cyane kugira ngo ya mazi atabasha guhita yakwica ya plakete yawe mu gihe uyibonye hakiri kare yari kigwa mu mazi. Waba unabishoboye ufite trenevise cyangwa ubasha no kwahondahonda kurusha cyangwa se n'akandi kantu kafungura ya mavise yayo ukaba wayifungura. Wamara kwifungura, ikintu kihutirwa uhita ukora amaze gukuramo bya bintu byose nuko uzugakuramo iyi plakete yayo. Iyi plakete yayo ukayeguramo neza rwose ukayikuramo. Urabona uyu nimvuga iyi plakete ni uyu mutima wayo cyangwa se w'iyi telefone uko umeze, ugahita uyikuramo. Ukimara kuyikuramo rero birumvikana uhita ubona ya mazi ahantu yagiye cyangwa se niba nagiyemo muri housing. Housing yo none biba byoroshye kuba washakana ukayihanagura neza ya mazi agashiramo n'ahangaho yabashije kugwaho ubasha kubona horoshye utagira ikintu wangiza naho ukababasha kugira kuyahakura. Ariko nanone ukirinda kuba wayifata ukabashya telefone yawe nko kuzuba kuko bishobora kuza byakwangiza iyi tablo bikabyakwangiza screen yawe rero ikaba yagira ikibazo. Ni byiza ko byibura wihutira gukora ibyo ahantu amazi aba yagiye gutwita uhabona, ubundi na kwa kundi ushobora kuba ukabayishyira ahantu hashyushye cyangwa ukaba wayifurimba mu bintu bishyushye bishobora gutuma ya mazi bimera nk'aho biyakamuye cyangwa se yamaze akabasha kuba yahita ayahita ashiramo kugira ngo bikorohere cyangwa se ukaba yagereza ahantu hafi nimba wari ko ntuyegereze neza ku buryo yagira ikintu cyayo cyashya cyangwa se gishyuha gusa ni bwa bushyuhe buba buri hafi yayo bwa bushyuhe kugira ngo ibashe kuza gushyuha noneho ukaza kurindira. Nabwo ntuhitukiramo ya batire ukayireka ya mazi akabanza agashiramo ndetse byaba na byiza ukaba wayikutira ko wayishyira umutekinisiye kugira ngo abe yayishyushya cyangwa se abe yayikuramo ya mazi mu buryo bwiza cyangwa se buzima akoresheje ibikoresho byabugenewe. Ariko wabanje kwihutabazi bw'ibanze wabanje byibura kwikorera ibyo byihutirwa kugira ngo witabaye byibura n'ujya no kwikoresha itanga gukora cyangwa se ugasanga apfuye burundu cyangwa se bikaba bitandatu mutwarwa amafaranga menshi kubera ko abashibwe ko bahibwa ubutabazi bw'ibanze. Nta kindi akora na uretse kuyumutsa gusa nta kindi, ubundi telefone akayiha bwa bushye kugira ngo yamaze avemo cyangwa se akamuke mashiremo ubundi telefone nta kibazo ibanzima nta kindi kibazo kuko wabashe kwitabara hakiri kare kuko iyo utinze ibasha kuba yakwangirika amazi yamara kujya muri plaquette ukaba wakwikura ibindi bibazo ikaba yashya cyangwa se ikaba ya itashobora nawe ugaho utakwikorera. Ni ibintu hano bidasaba ibintu bihambaye, bidasaba gusudira, bidasaba kugira gute ibintu byoroshye. Ikindi mbibutsa ko telefone iyo ari yo yose inyinshi inyinshi cyane cyane kuri izo telefone z'amatushi zikunda kuba zifite hasi akenge mutajya mwitaho cyangwa se nukitayeho akakoresha mu buryo butari ubwanya bwo cyangwa se mu buryo butari bwiza. Ahika bifite kano kenge kami aka kenge kaba kajyana niko amajwi anyuramo ya mikoro yo hasi. Iyi mikoro hacamo niho hanyura aya majwi yo kuri mikoro yo hasi ijyana twebwe ishyikiriza ibyo turi kuvuga umuntu duhamagaye. Niba uhamagaye umuntu ibyo uri kuvuga kugira ngo akumve naka kamikoro kwasi kabasha kuyajyana ayo majwi. Rero aha munsi hayo cyangwa se ahangaha kaba kerekeye cyangwa se kaba kari haba hari akantu ka kenge urahamura kukabonaho neza kitagaragara. Telefone hafi ya zose cyane z'amatushi ziba zifite aka kenge hagana munsi kajyana aya majwi tuba turimo kuvuga. Rero hari igihe akenshi bamwe mubona katarimo gukora ako kenge cyangwa se katarimo gukunda mukavuga ngo ubwo nibwo ari mikoro yo hasi yapfuye reka mujombemo igiti ukajya ujombamo agati ukajombamo agashinge kugira ngo ukazibure, nyamara ntumenye ko urimo kwica mikoro yawe urimo kuyica ahubwo ushuduka bishobora kuba ngombwa ko waza no kuyihindura ukaba bashyiramo iyindi cyangwa se no kwa guhamagara na kagacyo mvuga ntikongere gukunda kubera ko wamaje kuba wayica wayijombyemo urushinge cyangwa se ijombyemo igiti kikaba cyanavunikiramo ku buryo noneho yamajwe atabasha kuba yatambuka neza. Ni byiza ko niba utabishoboye kuba wenda niba udashoboye kuba
wayifungura ngo uhanagure aka kamikoro. Kuyifunga rero ukagahanagura nta kindi nk'uko telefone twayifunguye, murabona ko n'aka kamikoro kariho kaba gahari. Telefone hafi ya zose ziba zigafite hano hasi, dore n'iyi ngiyi murabona ko nayo iragafite hasi, murabona ko ngaka ku kamikoro no kuri iyi ngaka no kuri iyi ngaka. Rero urabona hejuru kaba kameze nk'agafite agapamba, kameze nk'agafite akantu k'agapamba umukara. Aka gapamba rero niko uzagusukura, ariko agasukura utakajombye ngo ukababaze cyase ngo kanze cyase ugakureho, ahubwo ukareba kuntu ushaka akantu ugenda uhana ukamera nk'ugahanaguzaho neza, ku buryo niba reka akavumbi kariho ugakuraho neza bigengese ya kamikono ukaba gafashe cyane kangirika ubusa nako kaba gakomeye. Rero ushaka kuntu ugahanagura byoroshye cyane, byoroshye kugira ngo utakangiza cyase ukakababaza, kugira ngo none ya majwi abashe gutambuka. Hari n'igihe ushimisha ikintu gifite imbaraga cyamara kuba kano cyangwa se cyamara gukuraho kano gapamba k'umukara kariho, nicyo cyagiye uzajya uhamagana n'umuntu akumva arimo ikintu kiri guhinda nk'indege kubera ko wa muyaga urimo kwinjira muri kakenge, ukumva arimo ikintu kirimo guhinda cyane ukayo ni moto irimo cyase, ukumva arimo ikintu gisamira kubera ko aha kamikoro niba wakangije, ugakuraho kano gapamba kari kudufasha kuyungurura amajwi yacu kugira ngo abashe kwinjiramo, karinda wa muyaga kuzamo cyane ibintu byo gusamira. Iyo umaje kukangiza kano gapamba kagakuraho, ni ukuvuga umuyaga wose kunyura muri aka kenge biraworohera, none umuyaga waca muri aka kenge ukumvaho kugira ngo umve amajwi yawe, akagiye umva ibintu bisamira n'umuyaga ntabashe kumva neza. Rero ugahanagura neza witonze, niko kaba kariho ivumbi kagatuma amajwi atabasha kukanyuraho ngo akarenge abashe kumvikana ku muntu uri kuhamagara cyangwa kubwira umuntu urimo kubwira, bikaba bitakoroha. Rero akari mpamvu ushaka kugahanagura neza n'akantu koroshye, nanone abari kujya gukora ivumbi gusa atari icyuma kigasharura cyangwa ngo kikavaneho, kugira ngo kagume gafite ubuzima, kagume gakora neza nk'uko ubyifuza. Ikihe byose bikunaniye cyangwa utabasha kuba byikorera, ni ngombwa kubashyira umutekinisiye, aho kugira ngo ujombe imigiti ujye guharura cyangwa se ujye kukajomba ukababaza ukangize usange telefone yawe urayangije. Keretse mu gihe cyose hano haba hariho umwanda uri inyuma hano bigaragara, ariko atari wa mwanda uri imbere, wo ukomeze kuwukurikirana kuko usunikishamo igiti kano kenge aba ari gatoya, usunikishamo uruti igiti cy'agashinge, urimo gutsindagira nanone wa mwanda uwutsindagira kuri ka kamikoro, urimo kugenda usunika utsindagira kuri ka kamikoro cyangwa se ukajombaho urushinge ukegura, bikaba bityo rero byatuma kangirika cyangwa se ntikabashe kongera kuba kakora neza nk'uko ubishaka. Aha rero ngire ngo umuntu twabashe kubana muri nosomo, ubashe gusobanukirwa cyangwa se ubashe kumenya aho biva naho bigana, ubashije kubibona cyangwa se ubashe gusobanukirwa n'uburyo telefone wayirinda cyangwa se wakemura utuntu tw'utubazo turi aho ngaho tworoshye, uba ushobora kuba wakemura kuri telefone yawe. Ndizera yuko nawe ubwawe umaje gutinyuka cyangwa se umaje gusobanuka, iba ari ibintu wabasha kuba wakora. Iyi telefone ntizongeye kujya bigutwara amafaranga menshi, kandi ari ibintu wabasha kwikorera byibura ryo gukoresha ikintu ubona ko utabasha kuba nawe ubwawe kwikorera. Gerageza hayo kuba nanone mikoro yo hejuru hano ifite ikibazo, yagize ikibazo iyi mikoro. Iyi mikoro rero mu gihe cyose ishobora kuba yagize ikibazo nayo, iyi niyo wumva mu bintu bakubwira hakumvikanamo na seneri ndetse n'ibindi. Nabibasobanura inshuro nyinshi mbibabwira ko mbere twiga byandi bya twiga byanye na tablet cyangwa se ibijyanye n'izi telefone za touch screen, mbabwira ko namubyibuka neza nababwiye ko izi telefone z'amatushe zose zigira mikoro ebyiri gusa, ntabwo zijya zirenga, kuko zigira mikoro iyo hejuru, mikoro iyo hejuru ndetse zikajyana mikoro yo hasi, ariyo iyo twumviramo amajwi y'abaduhamagaye n'iyo uhereza amajwi twebwe turimo kuvuga. Ariko hari na telefone none z'amatushi ntibizagutanga, usanze ifite iyindi mikoro nini hano inyuma, ifite iyindi mikoro hano inyuma, nabwo birashoboka cyane iyo nk'umugihe acuranga indirimbo cyangwa se umuziki akaba ariho bibasha kumvikanira. Urugero nk'iyi telefone, ibyo biba hanini kuri telefone navuga ko ziri kuza z'amanovo cyangwa se zifitanye isano no kuba wa imeze nk'aho nayo ijya kumera nka smartphone, ariko ari telefone y'amatushi. Urugero nk'iyi ngiyi urabona ko aha inyuma, murabona ko aha inyuma adukore urugi mubirebe neza, murabona ko ifite mikoro eshatu kandi ari y'amatushi, ariko ikaba ifitanye isano no kuba nanone ijya kumera nka smartphone. Biragaragara, ni ukuvuga iyi telefone ifite iyi mikoro yaha hejuru ariyo twumviramo iby'abaduhamagaye, ikagira na ya mikoro yo hasi murakabona ka kenge kayijyanaho, ikagira n'iyi mikoro y'inyuma, iyi ngiyi ariyo tubasha kuba nko mu gihe twacuranze indirimbo cyangwa se n'ibindi n'undi muziki
bikaba bye twabasha kumvira aha ngaha muri mikoro y'inyuma kubera ati yaba ari ntoya itabasha kuba yaduha umuziki twifuza ariyo twumvira mu rero by'abaduhamagaye cyangwa se n'umugihe twashyize loud speaker ntabwo bivugira muri mikoro ahubwo bihita bivugira muri mikoro y'inyuma aho ngire ngo ho murabisobanukiwe cyangwa urujijo ruvuyeho rero mu gihe cyose izi mikoro zanduye ni byiza telefone abashe kuba ayifungura ni byiza kandi bikanoroha kuba wazana ukayihanagurira mu gihe wumva ibasha gusamira rero ariko ntuzakora ikosa nanone byo kuba aka gapamba niko kabasha kujyaho rya vumbi rituruka inyuma kuko nago rijya ripfa kurenga ngo rize hano imbere kuri iyi mikoro yacu ubona ko ntibikoze rero igihe cyose nanone wakuyeho aka gapamba cyangwa se ashobora kuba hari n'agasashe igihe cyose wagakuyeho mikoro yawe izajya ivuga ariko akenshi wumva irimo gusarara wumva irimo gusarara amajwi irimo kuvuga ari kwangiza n'amatwi cyangwa se wumve ifite amajwi ari gusarara cyane utapfa kumva akubangamye cyangwa se ajenanye cyane rero aka gapamba niko kadufasha kuba amajwi yacu ya atatugeraho ku buryo butwangiza nk'uko yaba gisohokamo hano kandi bigatuma nta muyaga tubasha kumvamo cyane cyane cyangwa se ngo isarare usange irimira twangiriza ingoma y'ugutwi. Aha rero ndizera ibumaje kubisobanukirwa cyangwa umaje kubibona ni byinshi tuzajya dukomeza kugenda turebaho cyangwa se no kwiga uko bwije n'uko bukeye wehe icyo usabwa inkunga yawe cyangwa se umusanzu wawe ikintu usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ibiganiro byacu kabasha kubigeza ku bandi batabashe kuba babibona ukabibagezaho nabo bakabasha kubimenya bakamenya amakuru cyangwa se bakareba ibi biganiro byacu bakabikurikirana nabo bakiga tukazamukana mu iterambere. Ikindi muri comments ni uburenganzira bwawe pe ni uburenganzira bwawe kutubwira icyo ubona twakongera mu kiganiro cyacu icyo ubona twahindura cyangwa se icyo waba wifuza twazaza kubigishaho cyangwa se twazongeramo cyangwa se twazabigishaho noneho kugira ngo urusheho kuzasobanukirwa ibintu byinshi bitandukanye ni uruhare rwacu ni umuhate n'imbaraga twe tugomba gushyiramo n'ubushake bukomeye cyane kugira ngo tubashe kubaha ibyo mukeneye byo mudusaba kugira ngo dukomeze kubana mu kiganiro cyangwa se namwe mukomeze kunguka byinshi ku bijyanye n'ubumenyi ndabizi ku mwanya wanyu ari uw'agaciro ndabizi ku mwanya wanyu ari ingenzi rero turabashimiye cyane mwese mukomeje kuduha umwanya wanyu mwese dukomeje kubana muri kino kiganiro cyangwa se mukomeje gukurikira aya masomo reka mbifurize rero kugubwa neza muri gahunda zanyu aho muri hirya no hino mukomeze mugubwe neza kandi mumererwe neza muri mu murimo ukora itandukanye naho ubutaha rero muri episode ikurikiye mbararikiye kuri episode ikurikiye ni nziza cyane ciao ciao bye bye.